Заборы кунерила тянь. Thank you.
nyuma ku nota 80 n'icyenda muri rusange abakinnyi baro basabye ine basabye gutsinda match gusa nawe ni igitego kimwe cyangwa bibiri cyangwa bitatu ni basabye ni 3 points niyo tukubwira ngo tutaro se 3 points tuyishimye kocha mwenye kuri tactique abakinnyi bifuza ngo kubakina tactique urazi ko abakinnyi bacu bacari abantu kugira ngo ba amenye tactique igomba igihe kirekire cyane barimo bariga nibaza ko umwisiza umukino akurikije uburyo iminota 45 igice cya mbere yarangiye iminota 45 igice cya kabiri birangiye tugeranyije ibyo bice bibiri koca urebye iminota yamaze gutatu twari gutsinda match muri iminota ariko ntibyakunze tuzagutsinda igitego mu nyuma ariko turishyira kabisa igitego nawe cyaza inyuma ari igitego coach gusimbuza mwakoze hari impact kwageze ku mukino pardon se changement mwakoze hari impact zageze ku mukino iriya changement ni strategique urazi ko urebye neza bajya binjiye n'abana donc ntibashobora gutangira match ngo barangize il faut kubashyira muri 10 minutes kubera ko bakina 45 cyangwa 20 minutes niyo mpamvu bazanye ingufu batangiye match coacha gukuramo Kevin ugashyiramo Bonane gukuramo Salehe ugashyiramo ukakurindira place ugashyiramo Kedi ni iki wabashakaga ko Bonane yasimbuye Salehe kandi bose bakina poste nabonye ko Salehe ari mwana niyo mpamvu nashyizemo Bonane Kedi urazi ko Kedi ni technicien arakaza umupira cyane niyo mpamvu namushyizemo kubera ko rwose nabonaga batiri imbere batiri imbere Kedi ni umuntu afite tekinike niyo mpamvu namushyize kugira ngo atange amapasi Gilbert yaguhaye ibyo washakaga Gilbert oya yakinye ariko ntabwo yakinye neza ndiyindi minsi coach mu kurenga imikino mwakinye yaba espoir mwatsinze yaba sunrise yaba uyu munsi igitego mukibona mu minota nk'icumi ya nyuma cyangwa kenzi analize yawe kuri ino situasiyo ni iyi ubonye igitego inyuma bivuga ko ufite fizike nyinshi kubera ko gutsinda inyuma cyane usanga abantu bamaze kunanirwa ariko ugatsinda igitego muri iyo minota ni ukuvuga ko ufite fizike ikibuze ubu ni tactique gusa ariko fizike vrema abana barisaba kabisa mwagerageje kwitwara neza ariko birangira mwitakaje ku munota wa nyuma watereye umunsi nta kwitwara neza twatsinzwe nta kipe yitwara neza yatsinzwe twagerageje ariko umuntu yavuga ko tubagize twitwaye neza ko uwitwaye neza none ikiyovu abonye intsinzi mace wayisomye ute analize yabonye mace yari nzira ku bwanjye yari nziza banashaka gushyika amacyi irangire kubera kiyovu naho yaturushije amahirwe gusa kubona kubibonye intsinzi ariko amacyi yari nziza mwaje mwariteguye mute muzi ko ikina se mwashaka gufunga iki mwashaka kuexploit iki tubona umunsi nk'uko mwabibonye twari twahinduye strategi twakoresheje abataka babiri nk'uko twazi ko twahora dukina mu mikino imwe ya mbere ine ariko kuba twabonye kuze imyanya kugira yo kuba twabona igitego mu gice cya mbere byanze muri deuxième partie biragira ikintu twabuze ni resistance yo gushyika ku munota wa nyuma icyo twabuze ni ikibazo kuba imikino itanu nta n'inota na rimwe dufite muri ekipe 16 zikina shampiyona yo mu cyicaro cya mbere cya hano mu Rwanda tukaba nta n'inota na rimwe turabona kandi dukina gutya ni ikibazo hari ibyo natubwiye ubushize bya crise financiere ngo bimeze bite se mwaraganiriye hari ariko tambeshera nta crise financiere nakubwiye watubwiye ko abakinnyi bari banze gukina kubera ko hari ibyo batarahaba ariko sinavuze iyo terme finance ntayo navuze kabisa hari ibibazo bindi atari ntuze
bimeze bitse ubu nta kibazo kabisa kandi wabona ko hari bahangajwe angajwe ari navuze ko tugiye kuganira ndababaza ikibazo bafite kandi byinshi barahimbiye ari nabyo twakoreye ko mu prepare iyi match ya nzira ya Kiyovu hanyuma ko mu mikino itatu mwari mwahawe ibintu mumaze kwitakaza Jewe yo ntayo nzi iyo ni wohirize jewe ntayo nzi Perezida yibwiye media ko bayiguhaye Jana yimpaye atabyambwiye atabyambwiye n'ubwira Munuze muri football ufite contrat de saison. Animo munyuma naganiye n'abakinnyi. Uretse mbanze nkwishye. Muri football mfite contrat ya saison zibiri. Sawa. Aho haza rero munuze nyitu raisonner mathématique. Munuze trois matchs muri saison zibiri. Ni nka suza ensemble ni biharuro. Sawa. Jewe rero intuze nyibyo nta numvise ko sinshobora guhabwa imikino ibiri itatu. Mfite contrat y'amasaha y'imyaka ibiri. Rero je nari narabyumvise bivuga nkuko namwe mwabyumvise. Sawa. Ariko rero sikera ku mikino igira gatatu ni kwa kabiri. I'm going to go to the next one.